biza turambura amakuru twagiye kuri cut of the day uyu munsi. Cut of the day uyu munsi ni amagambo avuga ati first of all be proud of who you are and not ashamed of how someone else sees you. Be proud of who you are and not be ashamed of how someone else sees you. Ugenekereje mu Kinyarwanda, ishimire ukuri, ishimire uburiwe kandi ntugahangayikishwe, ntuterwe ikimwaro, ntuterwe ikimwaro nuko undi muntu akubona. Uwo muntu uwo ari we wese, uwo ari we wese nta ntibiguhungabanye, ntibigutere ikimwaro, kuko nyine afite uburenganzira bwo kubona uko ashaka. Ahubwo icy'ingenzi uri proud y'uburyo wishimye, ariko urabizi ko ari umuntu ushaka kukubona akavuga Eva yambaye neza, yambaye umukara na white, black and white ni sawa biri class. Urakavuga atari kuri ya musore buriya yagiye kwambara iriya myenda yirabura, nawe yirabura ubu yumvaga ntabwo bafite. Undi ugasanga ariko urengwa ariko kari agapira ngo kari keza ngo ariko ngo hataba hari hongo nyine ukumva haje ama excuses menshi cyangwa se ibintu arimo kubona byinshi. Ibyo ngibyo nihagira ikintu bijya nta kintu na kimwe nge byambwira kubera ko mu gitondo ujya kuwambara wirebye. I want to wear this. Kuri uyu munsi kandi ukagenda wumva ukeye umeze neza. Icya mbere ni ukwishimira uburiwe, ishimire uburiwe cyangwa nyurwa n'uburiwe kandi ntuterwe ikimwaro, ntuterwe ipfunwe nuko umuntu wari wese yakubona. Abandi nabo bareba ibyabo ariko ibyawe ni ibyawe. Ahangaha niho hava self confidence. Iyo ntakoze ikintu kibangamira umuntu ndakubwira, iyo ibintu nakoze nzi ko nta muntu bibangamiye nta kibazo na kimwe mba mfite. Wamvuga utamvuga, wandeba utandeba, wandika ku mazi, it's up to you. Uri kwandika ku mazi ngepfa kuba ntakubangamiye. Aha n'ubundi niko bimeze, niko biba bigomba kugenda kuko ibyishimo ubundi bihera muri wowe. Ujye kudependinga ku bandi ngo buriya ngo reka ngo nyamara ngo iyo nambaye ngo imikara ngo ntago babikunda. Ninde ukwiye kubikunda yagiye yambara ibyo akunda nawe ukambara ibyo ukunda. Ushaka hari abantu hari ukuntu umugore wabanza kugutegurira stili ubwambare, ibyo ngibyo baba ari umwe mana ahubwo baba ari umwe. Ari kuvuga nigeze kubona interview y'umuntu uri kuvuga ngo ntago njyewe nkunda abantu banyikundiramo ngo kubera ko ngo nkunda umukara nshaka ko iva nyine yambara umukara kubera iki se niwo bikunda njye ntabwo nkunda umukara. Rero wishaka kunyikundiramo ngo ujye unezezwa no kumbona nambaye black kuko ari ukunda. Banza wishimire rero ibyo uko umeze ubwawe nibyo uri gukora, ariko kuba proud ntabwo ari kuba proud mu bibi, nawo ushobora ni ukuba proud mu bintu byiza. Abaguca intege nibo turimo kuvuga ko utazajya ubitaho, ntabwo ari ngombwa ko nta nubwo bikwiye ko wita ku baguca intege cyangwa se kubakubwira ko ibyo urimo bitari byo. Igihe cyose uzi neza ko ibyo urimo wowe nta kintu umutima ugushinja. Twagiye kuri video ya trendinze, video ya trendinze kuvuga nkoranyambaga mosharami irimo amagambo akomeye, irimo ubutumwa, birimo ubutumwa, reka tubanze tuyumve. Nakubwiza ukuri n'iyi meruka nababwiye ntangira kugeza n'izi saha ntago ari Imana yayizanye, nimwe mwayizaniye. Ariko Sabe, wakumva ukuntu umuntu wowe ndabizi uri kunkurikirana uri kubyumva ari ibintu by'ibihuha, ariko wakumva umuntu ukuntu atunga telefone ya miliyoni 1,200,000 isanyagirwa? Meruka ukeneye ni iyi, uyirimo. Ubu tuvugana n'Imana irababaye, none njye kukubwira ngo nayibaze iki? Mana ibabajwe yuko tugira amaso tutareba, dufite ubushobozi tudafasha.
mani babajwe yuko yaduhaye amakampani tukaguka kabera twirwa twafasha abantu bose ikigo cyose kufite wagize kampani ikigo cyose wacyanduje sida ibintu imana yakubwiye yarabikoze yarakwaguye yaguhaye inzu nziza ari kureba igitanda cyawe cyiza uryamyo reba abantu maze kucyandurizaho sida gafara niki cyakubabaje muri 2021 ni iki cyanejeje sahubwo Ibintu birakomeye ibaze utunze telefone ya miliyoni n'andarenga dadi wawe cyangwa mami wawe ahantu bari bari kunyagira wowe ushimishijwe n'uko tugenda mu mihanda ya Kigali ufata amaselfi ufata ubuvideo bwo gupostinga kuri Snapchat na hehe hose birababaje musherami tugeze mu meruka umuntu afite kampani imana yaramufashije iramuremera agira kampani hari kuba mu basezerano cyangwa se mu mbigisha y'imana ariko abantu bose bari muri iyo kampani abakobwa bose bari abamaze ubanduza sida abakobwa musherami ababaje imeruka namara ntitwe tuyitera ku mugani wawe umva za staff nende kubwira ni umukecuru wo mu gihugu cya Bulgaria yajya akayandika ibintu nyine by'ubuhanuzi impapuro rero z'umunsi zasohotse naho ari akantu nabonye byose bijyanye n'icyorezo bitandukanye ariko ngo muri 2022 ngo isi zaterwa n'ibivejuru tubona mu mamuvi Abantu bazajya bambara amasaha menshi bicaye imbere y'amateleviziyo yabo noneho ngo ikindi ngo isi izabura izagira ikibazo cyo kubura amazi niyo mpamvu ndi kuvuga ngo ibintu biramutse ari ibyo Shayimana idufashe pe biba ari ibintu nyine byo basi bibaraga twiko So tu vas me ati hey Jack aniva mwakoze kutuvuganira turi kubareba neza thank you so much ni Rose ndabakunda cyane by'umwihariko nkunda ikiganiro cyanyu abaryamye yuyu nawe ati Ivana Jacobine ikaze mu kiganiro ndabakunda ni Rose Nyamirambo ndashaka mutubarize ko turi kugakwi bari kujya kwikingiza bakanga ndani bafite irangamuntu ntibakingirwa yego abantu badafite ibyangombwa nyine barabanza babishaka ubwo basanga ari munsi y'imyaka 18 yeah nimba ari munsi y'imyaka 18 ibyo ntabwo byashoboka ariko nanone nimba waragize warataye irangamuntu banza ushake ikiyisimbura cyangwa se ikindi cyangombwa kugira ngo babone uko yego kuko babandika nimero y'irangamuntu kugira bizajye bimatching ati morning Eva and Jacobine ndabakunda cyane nkundi ikiganiro cyanyu ni vavaka munyi imana ibandindire nawe imana ikomeze ikurinde cyane ati ni munezero Kigali mwambaye neza pe mumbwire kuri medi murakoze naye najya kuvuga none bitari ikijyarwa murakoze Ati twabirabone Jean Paul kabangire butimba ya kabiri uwo muntu ibi navuze nibyo nanjye ndabyemera pe Bishop Gafaranga ibintu yavuze kabisa nizere ko byabagezeho tubanze tu twagiye arumva amazi kandi tujye tubika amazi ukora stoke na wamenye ariko rata Jacobine yagira ngo abakange oya rata nibyo nasomye nibyo yasomye nawe nawe nibyo nasomye nago mbifitiye nyine igihamya ko bizabizana ku ijuru twagiye amakuru reka tuyahere kuri ku rukundo rwa Miss Teta Sandra na Wizo Manizo Wizo Manizo wa Good Life bahoze aririmba na radio ukunda indihe ihe ndirimbo ya Good Life nkunda iyo bita Breath Away yego
Sha. Baragukubise rero noneho. Yes, no no. Teta Sandra na Wizo bamaze igihe bari mu rukundo, ubundi byatangiye kuvugwa mbere mbere ya COVID. Bizaba 2018 ngo byatangiye kuvugwa ko bari mu rukundo ariko ntibabyemeza, bagakomeza kwicecekera. Ariko 2019 nibwo inkuru yaje kuba kimomo yuko aba bombi bari gukundana ndetse batangira no kubyerura. Muri 2020 bahita banabyarana imfura yabo bari kumwe muri Gicurasi 2020. No, ubu ngubu ikintu gihari uyu tipe ubundi murabizi ko avugwaho kuba afite abana benshi byatagenda byarana n'abagabo afite abajenti ahantu hose bari abajenti baramba ambasaderi we ubundi iyo mubyaranye ni ngubu ikigezweho iyo umwana amaze kuva ku ibere ntari bi nawe ufite abari kwigendera tu. Rero kuri ubu ngubu aba bombi rwose wari utahiwe amakuru ahari nuko Wizo yateye umugongo uyu mukobwa ubu ngubu ari kumwe n'umukobwa w'umunyasudani y'epfo niwe bari kumwe mu rukundo. Uyu mukobwa akaba ari umuhanzikazi, ni umuhanzi ukomeye ari mu bahanzi bakunzwe rwose ari muri Sudani y'Amajyepfo. Uwo muri kumubona kuri screen, uyu mukobwa yitwa Lady Kola. Lady Kola uwo muri Sudani y'Amajyepfo ni umusitari ukomeye ari muri kiriya gihugu, niwe bivugwa ko ari mu rukundo na Wizo. Ubundi byatangiye bivugwa ko bari gukundana rwihishwa rwihishwa abantu nyine ntibabi batarabona proof, ariko muri izi mpera z'umwaka bagize gutya bashyira hanze amafoto yabo bari kumwe kuri Noheli. Kuri Noheli ubundi mukobwa niwe wari ubanje, mukobwa yarabanje arapostinga aravuga ati bana Noheli nziza rukundo rwanjye. Narabibonye ndavuga ni ibi bintu ntabwo bishoboka. Noheli nziza rukundo rwanjye bize ni Sandra ndavuga ati ifoto wasanga ari ya kera wenda kubera misa turabona ari ukurindwa ikigeza no mu maso ntuhitu na mumbenyere wasanga ari teta Sandra ndabonaga atirawe kuri Wizo na yahise amusubiza ati Noheli nziza rwose rukunda tinda nagukumbuye cyane. Ubwo inkuru bibaye kimomo yuko bakundana noneho bahita basohora ayo mafoto bari kumva ako hiti ni hiti. Uyu mutipe ari mu bantu bakoresha hiti neza byanze bikunze agahiti karimo ku mpande zombi kuko uyu mukobwa urumva muri Sudani y'Amajyepfo ibaze ko byose bituma ajya kureba indirimbo ze kuri YouTube kandi sinari kuzamenya umuntu wazo muri Sudani y'Amajyepfo. Urumva umukobwa yabyungukiye ariko ibintu byose bizamenyekana ariko Wizo nawe we ntibisanzwe turabizi ko n'ubundi ubwo agenda ibintu by'abahanzi kuri Noheli wabonye ukuntu ngo Diamond nawe yari ari kumwe na Zuchu. Diamond yari ari kumwe na Zuchu ijoro ryose nyine kakatwika dutegereze tuzaba tureba ntabwo yaza kuko ntabwo ntekereza ko ataba hariya kubera yego kuko uriya ni umushabitsi uriya mukobwa azi gukora so ina mbere yuko ava mu Rwanda hari ibyo yakoraga agezeyo still hari ibyo yari akiri gukora nawe yari umustar ni uko atari umuhanzi yabaga ari ategura ama event. N'ubu ngubu rero bigikomeje ajya hostinga mu myaka yashize ibi bya COVID bitaraza bahostinga nka party agahostinga shows hariya. Ubu rero nawe aburi wasanga nawe haruri haruwa bari kubyumva kimwe unoze ya ibintu by'abasitari we ntabwo biba byoroshye ngaye kuko reka tuve kuri Teta Sandra na Wizo ntabwo ari bo bonyine juro kizigenza na rera wayizi nabo akagozi kacitse kacikiye ahantu tugiye gukora debate. Tell us. Iyo foto muri kuyibona ni mu ndirimbo birenze ntabwo bakoze birenze really iyi ni buriya amafoto yabo yagiye agaragara bari gusomana. Njyewe reka mubwire Jacobine nta
nakwambira ngo ufotowe uri gusomana n'umuntu rimwe kabiri gatatu budakunda mushobora kubitangira ari agatwiko sibyo ariko agatwiko umuntu n'umuntu hari igihe agatwiko kubera ukuntu muhorana cyane n'iki n'iki hari igihe agatwiko karangira santima nazo zarajemo ugashiduka urukundo rwaraje sibishoboka ya birashoboka ngiye mu by'ukuri aba bantu nubwo batemeraga ko bakundana ariko ibimenyetso twabonaga byemezaga ko bakundana sibyo rero bagize batya ejo mundi ku itariki ya 27 ni umusiba ejo ari yaraweza ajya kuri Twitter ye yandika agira ati the disappointment never stops. I thought this one was different, but I guess I was wrong. Ati guhemukirwa sibyo cyangwa gutenguhwa gutenguhwa ntabwo byigeze bihagarara bijya birangira ntabwo bijya birangira ntabwo bijya bihagarara ati natekerezaga ko ibi byo byari bitandukanye ibyo ari itandukaniro n'ibindi byose ariko naribeshye ibyo bintu uri kubyumva shyiraho umutima umenetse urumva byo byamubabaje umutima wari wamenetse ati njye nari nizeye ko ibingibi byo noneho bitandukanye n'ibindi byose kumbi nje gusanga naribeshye urumva hanyuma byanze bikunze urumva yari arimo yarababaye noneho ejo kuri 28 mu masaha ya nimugoroba gushya nari niyicariye ngiye kubona mbona Juno Kizigenza kuri stati ye ya WhatsApp urabona just now bikimu ndabona ni ntabwo byacu ngo single again for good single again ashyiraho caption ngo for good for good single again bishatse kuvuga ngo ndongeye mbaye njyenyine nta mukunzi ndongeye bivuze ko yari afite umukunzi ariko abrekinze noneho babrekinze tubona ninde ni Ariella Ways wagiye kuririra kuri Twitter none ubwo ni gute umbwira ngo ntabwo bakundanaga ni gute umbwira ngo ntabwo batandukanye wa njyewe bino bintu ukuntu nabibonye ndi kubona ari nk'agatwiko ari agatwiko njye reka nkubwire ahubwo ndi kubona aba bantu bahisemo guseparatinga kumva kugira ngo buri muntu yongere abe free akomeze ubuzima bwe nta byo kujya bavuga ngo Ariella bamubone bamubaze Juno Juno bamubone bamubaze Ariella mva nkubwire impamvu njye mbona ko ari agatwiko cyangwa se ari ugukina ubu ngubu nta n'umwe uri gufollowing undi kuri Instagram ibi bintu mu muziki w'u Rwanda hari hamazeho iminsi Juno ariho inyuma aha ye niyo twavuga kubera ko ikubera iriya EP yiwe ikindi navuga ko ntahamya ko bakundana gusibye nyine ibimenyetso bashaka ko nyine ko itangazamakuru ribivuga abantu babibonye n'ubundi hari abatwandikiye batubaza ngo bimeze bite kubera ibintu bakoze biba ari kubwa impamvu n'agatwiko k'inyungu za bombi Juno kuba yari amaze iminsi atavugwa cyane havugwa Ways kandi nawe bakamuvuga mu buryo buri negative kubera amafoto bishobora gutuma batubeshya ko aribo bakundanaga kubera ko ntago bigeze baba couple iri ibiri official ngo batubwire ngo turakundana bashobora no gusanga tujye kubabaza tubahamagaza tubwiye ati ngiye nabona kundanaga nawe inzi urebe ahantu hose ntabwo urigeze avuga ko nkundana nawe so niba nawe yabyanditse bishobora kuba byahuriranye uwo bakundanaga akamutenguha ntawe umuntu ubizi ariko ibingibi oya nibyo bakina nanjye nakubwiye Jacobine bishobora kuba byaratangiye ari agatwiye nta n'ikintu bapfuye ntacyo bapfuye man ntabwo bakivuga man ntacyo bapfuye uraje urebe mu minsi aba YouTube ni batongera kubwira mwapfuye iki banabunge bazavuga ati turiyunze ase so bizi nui so bizi ndayizi ariko ikiri ubu ngubu kwanza uko Juno yatandukanye n'umukunzi we
Eh. Umukunzi we abantu bazi. Sha ntawe mwari. Ntabyo ntawe yabibwiye. Ariko twabonye ibimenyetso. Ni best friend we. Best friend wa musomana kabiri gatatu. Ehe. Niba wari mudasomana na best friend wawe. Nakabizungo mwa. Ariko noneho yif. Niba na best friend ugira. Sorry my dear brother. Abandi bana bafite aba best friend bafite n'aba girlfriend. Ntacyo bitwaye. Uyu mukobwa ku muhungu. None se gutu umuntu abango singo kandi yarafite best friend gusa. Eh? Ntawigeze avuga ko ari girlfriend. Ibi ngibi ni kugira ngo duso nyine tubivuge wangu. Ni ya best friend. Oya. Unundi mukunzi we tutazi. Ah, uwo twe tuzi ibimenyetso byatweretse ne. Ha bimenyetso. Arabyo. Ubwo tuvuge ko narera nawe yarafite undi mukunzi we tutazi bakaba ba breaking. Bibera mu gihe kimwe. Eh. Aba bantu tuzi ko ari inshuti magara. Ibyo rero byo gukundana. Byatangiye tubona inshuti magara. Ariko kiminsi yagiye yicuma bashobora kuba nabo barisanze urukundo rwabo ntabwo ibyo byose bari kuvuga bishobora no kuba ari byo baranakundanye we never know ariko kuba bakundanye kwa kana agatwiko I'm telling you so gutu ushobora kumbwira ngo abantu ntabwo umwe ari we wabipostinze bombi kugira ngo tuze mu gitondo muri shopping train tubabwire ngo twajya kubona ngo tubona ngo Juno ngo arapostinze urango turebye no kwa wayizi ngo dusanga rya postinze ibingwa magambo ngo ibiki ni ibiki ngo bashwanye ngo bashwanye ivri byagenze bite ntabwo babanje bagaforomungura voilà udushobora gusanga hari ibindi nawo bashobora kuba bari baratwikiriya indirimbo ni showbiz ni showbiz ariko nyine kuri ku mihanda kuri street kumenye ko ari uko bimeze eh kuri street nako gakino barimo kudukina ubu tugiye kubakurikirana noneho turaza kubavumbura gihe n'abakunda gifite yuko urumva Juno hari ukuntu ngo yarafite undi mutoto ku ruhande oya w'umudiaspora wasanga ariwe rero banashwa ariko naramushatse naramubuze urumva ariko sawa turakomeza eh ibiro turashize kandi inkuru tutazivuze kubera nyina kagatwiko kama ngaba ni muroje yagize gutya yandika lettre yandika itangazo ntago ari lettre hari abantu bagomba gufrustira mu bibazo by'abandi hari abantu bagomba gufrustira mu kavuyo ati ni muroje ni itangazo ashimishijwe cyane no gutandukana kwa Ahmed Wezi na Juno Kizigenza urukundo rwabo nta cyerekezo rwari rufite nkabamboneyeho no kumenyesha abantu bose ko kuva ubu ngiye gutangira gutereta Ahmed Wezi kuko ni umukobwa mwiza cyane ati murakozana na sinye si this guy wayibonye ko ari showbiz hajemo na comedy akana gatwiko ubu challenge urazuzibone ati weza ajya gukatirana na Juno urukundo rwabo baraga nta kintu akaba tumenyesheje ko kuheru agiye gutangira gutereka no ibaze nta nubwo bavuze ngo ndiye tugiye ndiye tutangiye gukundana oya nese ni muri Roger harya afite inyinya ni muri Roger harya afite inyinya Roger harya afite inyinya Hana nanu tudred ufite. Nari nya fite. Nanu tudred afite. Bravo za. Reka dukomeze. Oya reka. Reka tuyende tubikira badutumye ubundi turagaruka. Turacyafite The Ben na Diamond, turacyafite Kate Kavuyo. Yego. Ubundi tukanyiza amaso mu butumwa bwanyu. Reka tuyende tubikira badutumye turaje tugaruke dukomeza na Showbiz Train. Isuku twese turabizi ko ari isoko y'ubuzima bwiza uruganda Master Beauty Products rwagufasha kugera ku isuku ihambaye mu bikoresho byiza byacu tugufitiye amavuta atandukanye arimo nka Family Glycerine na mwiza Baby Jelly ire mu bwiza buhambaye kubana Max Curry Activator amavuta arinda umusatsi wawe tugufitiye kandi Master Hand Wash isabune yica udukoko kandi ifite impumuro nziza Simba Soap isabune yoza kandi gakesha ibyombo tugufitiye kandi Master Tile and Stone Cleaner isabune yo gukoropa ikesha neza makaro Master Flush isabune yoza maze gakesha neza toilette yawe uramutse wifuza kurangura wadusanga mu isoko rya Nyarugenge muri B2 umuryango nimero 6 cyangwa usuka duhamagara kuri telefone ziri kuri ekran yawe
Magaze ma Colombi ti terwa ishema no kurimba wambitswe n'aya magazine y'abasirimu atambuka mu bimbere agahabwa ijambo hakomeye nawe rero hanyura n'umucyo muri costume sur mesure amashat slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara amapantaro n'ama jeans azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original magaze ma Colombi yivanira iburayi Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB. Telefone ni 078 68 73 74 na 078 54 37 08. Denis Shop. Haha, nshobora kubona ibikoresho byinshi binyuranye ukenera mu rugo ubuzima bukagenda neza. Denis Shop. Igisubizo cya benshi cyane cyane abagiye kushinga bakeneye ibikoresho byo mu rugo, amahoteli na restaurant nabo bakeneye ibikoresho byinshi ngo banoze serivisi yabo. Gera mu mujyi rwagati kwa Makuza Peace Plaza, umanuke gato kuri etage iteganye na parking ya Simba Supermarket, urabona handitse ngo Denis Shop, maze bigurire frigo, cuisinier, twa twuma dufasha mu gukora imitobe y'imbuto bita blender, amapanu meza, friteuse nziza zigufasha guteka amafiriti, twa twuma baterekaho amacupa manini y'amazi, water dispenser, n'ibindi bikoresho bitandukanye byo mu rugo. Cyane cyane bijyanye n'igikoni bimwe by'intoro ngo bitege umugese utegura bakere ntarwitwaza rw'ibiciro kuko biri hasi cyane undi mwihariko kandi tuborohereza kubona parking ubundi ugahaha wisanzwe Denis Shop kwarahazako Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma Yes nyuma yo gutsimikira abo bantu batandukanye baba dutsumye turongeye turagarutse ni show busy trend Ivana Jacobin twakomeje akomeje mbere ko dukomeza Gaga warutumye mvugishwa reka dusuze inshuti yacu itwa Gaga peace up nubwa mbere adukurikiye ariko arimo kutureba gutya keep it up turakwemera byatari hanyuma twe tujye kubabwira inkuru zindi zisigaye Kate Kavuyo turi kuvuga ngo Jonogo byarangiye tuvuze nayi cyangwa ibyo ari byo byose yicana n'ikiza kavuyo nyine nuko atagikora umuziki yihiringa nyine byo kushakamo amafaranga ako no mukobwa umukobwa nawe abirimo neza mu video vixen bari mu Rwanda yabyitwa Cadette ntabwo nzi ko yitwa ni Cadette narebye muri Miss Rwanda really yitwa umukundwa n'imbere umukundwa Cadette Ya uyitwa umukundwa kuri IG. Eba na ni gutya. Zino mu no mu ndiri. Wewe akoko ni gutya. Aya ubwira ngo ndabonye muri mari ngo gutya gutya. Ubwino raza kubona nubundi hanyuma iyo ndirimbo nayo muyishake muyumve muyirebe muyisangize nyine n'abakunzi ba Kate Kavuyo ndetse n'abakunda umuziki muri rusange adashyiranze ndirimbo hafi imyaka ine nimba atari itanu kwerekaga indirimbo yasubiye ko gusohora indirimbo kera Kavuyo ariko reka twizere ko ari intangiriro ari comeback nziza akoze agiye no kongera kutwereka n'izindi ndirimbo zigiye zitandukanye tuvuye kuri iyo ngiyo reka tuhite dukomereza kuri The Ben The Ben The Ben
Tiger and Simba. Tiger. Tiger. Rero Diamond yagiye kuri Instagram. Diamond agira cyane. Ari kubishuhamo cyane. Hanze yaremere Ben. Oya no mu buryo bwo kugira no mu buryo bwo kuririmba ushobora gusanga yarembyemo neza. Ese kuri kwishyura yuzuye se n'advert byari birimo na promo yari irimo. Oya ku buryo nyine promo iza mbere ya nyirayo. Arakubwira ati wowe amafaranga ugomba kwishyura nanya nanjye. Undi ndirimbo turayitwikira guhera kuri shoot. Wose ryatangiye kuri shoot. Guhera kuri shoot. Ah guhera kuri shoot ahubwo bakiri coding. Oya mbere bakiri muri deal. Byose aba ari full package ubundi. Niba bamubwira ngo yishyuye yuzuye. No. Chaze Ben. Hari mugenzi wa The Ben. Yagiye. Yakoranye indirimbo na Diamond. Mbere ya Ben. Yishyuye igice. Igice gusa. Urunguru. I'm going to go to the house. Ishiye yuzuye. Ntabyubuce. Ntabyuburunguru. Yes, Diamond Ben after ni fungo. Ahagaze neza. Jongeye noneho Sony irabigiye kumufasha birambuye. Ibintu bya Sony. Bya Sony. Iki se? Harimo tena. Ntabwo byuzuye nabyo ni uburunguru. Pimpen. Cyukora ka geste buri munsi dukurikiye ntuzongere gutangwa ati ati Jack ndagushyigikiye pe Ariel Ways na Juno na gatwiko nta nicyabaye tu abahanzi nyarwanda twaramenyereye udotwiko twa ati hey va anja kobine wana turi kumwe gatanu kuri gatanu ibya Juno na Ariel byo bari kutubeshya wana bari gushaka kongera kuvugwa nk'iminsi yashize babonye bamaze gukonja ahubwo wagiye gushya harashya koko hey. I hey Miss Jaco and Ivan, happy new year bavandi. Bya Juno na Ways byo bisanzwe bakundana batarabiteguye. Bisanze bakundana batarabiteguye bizagorana gutandukana ubwabo kandi bari baberanye cyane we. MC Dizzo. Nyamirambo Enwaye. Jesus. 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 Jesus
Tini Isaac kuva RDC Congo tubakurikiye gatano kuri gatano. Thank you so much. Salimie na watu bote pamoja hapo. Vuze? Zuri zina abantu bose bari kunyonga. Ati morning Jacobine na Ivan bakunda cyane ni Latifa merereye Nyamirambo. Latifa. Ati furi Nyamirambo agana? Agana e. Ngo mazi twara yabuze pe. Ntati. Ntabyonze ati ni munezero Kigali mwambaye neza pe mubwire kuri Medi aketi hera bashoti Medi ameze neza yateguje abantu ahubwo ikintu yari indirimbo ishobora gukurikiraho ya Medi shobora kuza gospel indirimbo iri gukurikiraho ya Medi shobora kuza ari gospel ko mu iminsi ari kwibanda nyine ari kugaragaza cyane ko yakiriye agakiza Ati hello ni Peter Nyagatare Ivana Jaconda bemera cyane thank you so much ibyo niba ari agatwiko barimo kwisurira gutandukana Eva urabizi ari umuntu wa Wereje ubutumwa bugufi bwinshi ati Happy New Year friend Jacobina Niva nange uriya mukecuru yampabuye n'ukuri pe uyu nawe yasomye ubuse none turerekeza hewe ndabakurikiye cyane ariko ndumva abantu bari gutandukana cyane nyumvira Iva ngo akabizu ngo nwe gusa nange ndabona ari agatwiko ariko gukundana byo barakundana ndekwa bibona ati hello nkunda ikiganiro cyane ndashaka ko Mwandika. Shaka ko tumwandika. Ngo mubanyarwenya. Gazaza twereke impano ye nacyo. Hanyuma ku munsi w'ejo tuzababwira kuri Green P yamaze kubona lebo shyashya igiye kumufasha hari ya Dubai ahaherereye. Yego. Tuzababwira ku buryo burambuye ku munsi w'ejo amasaha yatugendanye. Reka tubashimire mu mwese twabanye. Ngo peti falo ko uwo ntago ngo ko wamwanze se inde inde ngo ni peti falo ko peti falo uramuzi se peti falo zumuntu ko falo ko ngo peti falo ubwo ni falo ko ngo wamumenye se katubashimire mwakoze cyane yego dushimire Kosi Kojo Clovis kuri technique wakoze cyane asigaye mukomeze munogerwe na gahunda za BTN TV Show Busy Trends na kagaruka ku munsi wewe kwisaha isata